Tumenye tuzirikane mutagatifu Kizito Mihigo. Bavandimwe nari mbakumbuye ni Christina muri kumwe muri uyu mugoroba. Ndagira ngo rero mbasuhuze nongeye nagarutse nanone muri ya gahunda yo gucukumbura no kuzirikana igitabo mutagatifu Kizito Mihigo yadusigiye cyitwa ngo duhoberane n'ubwiyunge tubeho mu mahoro kandi tuzapfe twishimye. Ndabasuje rero Kristo Yezu akuzwe kandi nari mbakumbuye nkuko nabibabwiye. Tukaba tugiye kumarana nyine iyi weekend, iyi minsi 3 yose turi kumwe twungurana ibitekerezo, tuganira bya kivandimwe, dusangira ijambo ry'Imana n'ijambo ry'umuvandimwe wacu Kizito Mihigo. Mbifurije rero weekend nziza aho yatangiye, mbifurije imirimo myiza abakora muri weekend, kandi twese hamwe turi kumwe, ari abo turi kumwe kuri groupe za KMP, ari abo turi kumwe kuri groupe y'umuryango umuremezo wa mutagatifu Kizito Mihigo, ari inshuti za Kizito ziri hirya no hino mu magroupe atandukanye. Mwese ndabasuhuje kandi mbifuriza kuzirikana no kujya mukurikira ibi biganiro dukora tumwibuka kandi tugerageza gukora ibikorwa yasize adusigiyeho umurage. Reka rero dutangize isengesho. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima yo kwemera gukunde, ohereza Roho wawe byose bibe bishya nisabone guhinduka. Dusabe Imana wamenyesha abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, kundi bitunganye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yezu Kristo umwami wacu, amina. Muvandimwe wanjye Yezu Kristo wabambwe ku musaraba, uranzi neza, uzi uko nteye, uzi ibitekerezo byanjye, uzi ibyo nkeneye, ibishimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima, uzi byose. Uyu musaraba ushengura ibitugu, wowe uzi uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije gusaba gukuraho iki kigeragezo kitanyoroheye, ahubwo ndagusaba kukifashisha ngo gushaka kw'Imana Data gukorwe munsi no mu ijuru. Ndifuza cyane kunyurwa bidasubirwaho no gushaka kwawe kugahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri, kuko nzi ko wantoye ngo nkubere umwigishwa n'umuhamya. Umurimo watangije muri njye uwukomeze kugeza ku ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro, amina. Bavandimwe rero tumaze mu minsi mikuru y'abatagatifu bose, iminsi mikuru ya roho zo mu purgatori, twabihuguranyeho cyane. Nkabashimira abavandimwe banguye mu ntege, cyangwa se nanjye naguye mu ntege. Ndavuga murumuna wanjye Yvonne na Sœur Odette. Ndabashimira cyane kuko iyo nkurikiye nanjye inyigisho zanyu ziranyubaka, zikanyuzuza, zikandemamo ubundi buntu ntari nsanganywe, kandi zikanyongerera ukwemera. Ndashima Nyagasani rero nyine waduhaye iyi timu, kandi naye narishyira imbere y'Uwiteka kugira ngo ayihe umugisha, ahe n'umugisha abatega amatwi bose, ahe n'umugisha ibitekerezo tuba tuzanye Roho Mutagatifu yaduhaye kugira ngo tubisangirire hano muri uru rubuga mutagatifu Kizito Mihigo yaduhaye. Yego, ubwo rero twahuguranye kuri byinshi, tuzamura ukwemera, dutangamo n'ubuhamya bwinshi. Twagiye twumva ari ubwo Sœur Odette yaduhaye, ari ubwo Yvonne yaduhaye, ari ubwo naba narabahaye. Ibyo byose nibituma twiyubaka tugakomeza rwa rugendo nyine twiyemeje gukomeza dutera intambwe mu nzira yo kwitagatifuza buri munsi uko bwije uko bukeye. Nkaba rero ngeze ku gika gikurikira icyo umuvandimwe wanjye Yvonne yabasomeye ejo. Yarimo ababwira uburyo Kizito Mihigo
ubutagatifu bwe burenze, kwemera kwe ari indashyikirwa, we udushishikariza guhaguruka abahemukiwe tukaba ari twebwe dusanga baduhemukiye, kugira ngo tubakure mu ipfunwe, kugira ngo tubahe amahirwe yo guhinduka bashya, yo kwicuza no kugira ngo bwa bumwe nyine n'imbabazi by'Imana tubivane mu kwemera, ahubwo bisesekare no mu bikorwa dukora bya buri munsi. Yego, ni ibyo rero akomeza, ntabwo ahindura, turacyari muri chapitre imwe, nuko bikaba bitandukanye ariko nyine birajyana, ni isomo rimwe rikomeza, iryo nyine Yvonne yari yabigejeje ejo, nanjye niryo nkomeza, ni amagambo adushyitsa ku nyigisho imwe ikomeye yo kumenya ko kubabarira bivuna, ariko ko hari intambwe nyine tuba tugomba gutera tukigomwa, kugira ngo mbese icyo gikorwa gitagatifu gishobore kuba hagati yacu n'abaduhemukiye. Nanjye rero aka kantu niko numvise Mutagatifu Kizito Mihigo azanye bundi bushyashya rwose mu mibereho yanjye no mu mitekerereze yanjye, kuko mu by'ukuri ntabwo nanjye nari nzi yuko no mu byo twigishijwe muri Kiliziya Gatolika, abapadiri benshi bagiye batubwira batsindagira bose ko uwakosheje nyine ajya gusaba imbabazi, n'ababyeyi bacu niko batureze, umwana ukosheje uramuga uti ihangane ujye gusaba imbabazi mugenzi wawe. No mu Kiliziya kandi iyo twakosheje Imana tuba tugomba nyine kujya kwaka imbabazi, niyo mpamvu isakaramentu rya penitensiya rihari, ni ukugira ngo ritugire bashya buri munsi uko turisabye, ndetse amategeko ya Kiliziya Gatolika akadutegeka guhabwa isakaramentu ya penitensiya, cyane cyane uko umwaka utashye, ariko cyane cyane mu bihe bya Pasika, ko tuba twitegura izuka rya Nyagasani, kugira ngo nyine tuzukane nawe turi bashya, natwe tuzuke kuri roho, tube dutunganiye Imana. Ariko mu by'ukuri isakaramentu rya penitensiya dukwiye kuryaka inshuro nyinshi zishoboka, ko abatagatifu benshi ubona baryoherwa no kwicuza icyaha icyo ari cyo cyose cyaba cyabaguyeho. Ni nka kwa kundi umuntu afite isuku ihanitse, hagira akantu kamukoraho k'agafuti gato cyane, ugasanga ari kwihungura, ugasanga byamuhangayikishije cyane. Niko abatagatifu bamera, bo ntabwo arindira ngo icyaha cya rutura ngo nicyo azajya kwicuza, ahubwo yumva yahora yiyeza buri munsi buri kanya. Kandi urabona nyine nk'uko nabibabwiye, ni nako ni Bibiliya ibibabwira, si njye, iravuga iti Bibiliya iti n'intungane bwira icumuye karindwi. Umutekerezo ko abatagatifu bo abenshi nibo bahora mu ntebe za penitensiya ubudatuza, kuko bagira amahirwe yo kumva yuko badatunganye. Naho twebwe Satani ikunze gushuka no kwihererana, buri gihe namwe numva byarababayeho nkanjye, nanjye ndiheraho ari igihe nyine igihe cya Pasika kiba kinegereje, nkabakose Mana yanjye kuki ziva ngo urajya ushaka penitensiya cyane cyane uko umwaka utashye, cyane cyane mu bihe bya Pasika, nkabakose Mana none ndicuza iki nkakishakisha nkumva ntakibuze, ntako se ubundi ndagenda mbwe padiri ngo nagize ndetse ndayasa mbwire ngo narebye umwana nabi ngo akosheje, nubwo se si ndi mukuri, iyo akosheje ntamurebye nabi ndi nyina se ngo ikosore, icyo ni icyaha. Nkajya nashakisha ahantu nakura icyaha, nkavuga nti ahari ndagenda ibuze kugenda mpimbi ibintu, cyangwa mbivuge muri rusange. Mbese nkajya gushaka penitensiya yanyarureshwa yanyurereshwa kubera ko Satani aba yamumye amaso, akanyereka ko ndihori, ko ndi muzima, kandi ibyaha nyabyo ntarimo kubibona. Bakristo rero bavandimwe, nitujya dunasenga tujye dusaba Imana kutwohereza Roho Mutagatifu atumurikire, twicishe bugufi, twirebe muri twe ibyaha, azaduha kubimenya kandi aduhe n'imbaraga zo kubyicuza. Kuko birababaje cyane iyo umuntu arimo yireba agasanga nta cyaha afite, kandi Bibiliya yo iba yaduhamirije yuko ngo n'intungane bwira icumuye karindwi. Baguha ikizami cyo gushaka ibicumuro 7 wakoze ku munsi ukabibura, ukajya wumva ngo ibyo wakoze byose ngo ari wowe wari mukuri. Pourtant nta kuri ibyinshi burimo, ahubwo uba utashoboye kwikorera ikizami neza, kwisuzuma neza,
ngo umenye kugomera Imana ni gute? Ese umuntu yakoze iki, abakoze neza cyangwa abakoze nabi? Imbaraga rero zo kwicuza ibyaha, zo kumenya ibyaha no kubyemera tuzisabe Nyagasani, ko niba dushaka kwitagatifuza tugomba kuba nk'abo batagatifu nyine babandi agenda agahita abona icyandu cyamugiyeho we ako kanya adatindiganyije, akavuga ati hariya, akumva umutima uramuriye, iki ni ntakicuza ndagowe, akumva araremerewe. Abaho Satani yihererana cyane, kenshi bahinduka ruharwa, ahubwo yakora n'icyaha gikabije cyitwa rutura, akishyira Satani akamwumvisha ko ari uri mukuri, ko yayikoze afite impamvu, kandi ko nta mpamvu zo kujya kwicuza kuri padiri ko ari umuntu nkawe. Ntibuke na rya jambo ryo muri Bibiliya rivuga ngo Yezu Kristo abwira intumwa ze ati abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo muzabirekera bazabigumana, icyo muzajisha ku isi no mu ijuru kizaba kiboshye. Ayo magambo ni Yezu Kristo ubwe wayivugiye, kandi nta jambo rye na rimwe rizigera ripfa ubusa, nta na rimwe rizagenda ubusa, nta na rimwe riba ritari ukuri kwambaye ukuri. Rero bakristo bavandimwe, tugire nyine kukwicisha bugufi. Sister Yvonne yatubwiraga ejo ko tuba tubuze imirite, kwicisha bugufi, kugira ngo dushobore kumenya ko turi abanyabyaha, none tunicishe bugufi dushobore gukurikiza amategeko ya Nyagasani, tuvuga tuti twicuze inshuro nyinshi zishoboka, igihe cyose Roho Mutagatifu duha urumuri rwo kumenya icyatwanduje, twihutire kuvoma ayo mazi y'ubugingo adusukura mu isakramentu rya penetensiya. Rirahari, Kiliziya yacu yaridushyiriyeho, twarateteshejwe cyane, kuko amasakramentu yose hari ayo dushobora guhabwa inshuro zose zitabarika, tugahora dukeye, tugahora duhabwa Ukarisitiya uko washaka ukanumva misa 2 ku munsi. Hari n'abatagatifu nyine bagiye bayumva buri munsi, hafi ya bose abatagatifu usanga ari abantu bahora mu Kiliziya bumva misa buri munsi, bashengerera kenshi, basenga kenshi, ugasanga igihe cyo kuba mu by'isi no kwigaragura mu byaha ntacyo afite, ahubwo afite igihe kinini amarana n'Imana ye, amara yisuzuma, amara akora ibikorwa bifite akamaro byo gufasha abakene, byo gushengerera Nyagasani Yezu Kristo, bityo uri mu isakramentu ry'Ukarisitiya akamwungura ibitekerezo bishya, akamugira mushya buri munsi, nuko umuntu agahora ari umumarayika wihagarariye hano ku isi, twebwe tugira ngo ni umuntu usanzwe nkatwe, umunyabyaha nkatwe. Dusabe rero inema yo kumenya kwicura urubanza, kwisuzuma no kumenya aho duhagaze, twe gutega amatwi Satani tubwira ngo muri beza we, mwakoze byiza, twikira imbere, twamubwikunde tugira ngo ni ugukora neza, twamubwira si tugira ngo twavuze ibintu bizima. Mbese duce bugufi, dusabe Nyagasani Roho Mutagatifu, urumuri rwe niturumusaba ntashobora kurutwima, kuko abategereje ko dukomanga ngo dukingurirwe. Rero ntatindiganije cyane, katujye mu gika cyuzuza icyasomwe ejo. Kizito aragira ati niyo mpamvu ku ruhande rwanjye nemeza mfite kwizera no kwemera ko urufunguzo rw'ubwiyunge ruri mu mutima w'uwahohotewe. Iyo uyu afashe imyitwarire yo kwanga no gushinja buri gihe abicanyi, umuryango w'ubwiyunge ukomeza gufungwa. Ariko iyo uwahohotewe ahisemo kugira imyifatire yo kwakira, gukingura no kubabarira, afungura umuryango w'ubwiyunge no guhinduka. Dutekereze ko Yezu yari gutegereza igihe Sawuli azihana akareka kwica abakristo kugira ngo amubabarire? Nta kintu gishobora kutubwira ko ibi byari kuba. Ariko Yezu wahohotewe birenze urugero ntiyategereje ko Sawuli yicisha bugufi kugira ngo abashe kumubabarira no kwiyunga nawe. Mu nzira ijya i Damasi, mu gihe umwicanyi wamennye amaraso menshi mu mateka y'ubukristo akomeje gusohoza umugambi we mubi wo kwica abigishwa ba Yezu, Yezu niwe wateye intambwe ya mbere, asanga Sawuli vuba vuba, nuko Sawuli ahindukamo Pawulo kandi yiyunga n'Imana binyuze muri Kristo wazutse. Agakomeza ati
Blandine ni inshuti nziza cyane kuri njye iteka. Birababaje ko ntahura nawe kenshi, ariko dufitanye ubucuti bwiza cyane. Nyuma y'imyaka mike yampuje na se nari naramaze kubabarira na mbere y'uko duhura, ariko byansabye kujya i Kayonza gusura umuryango. Guhura imbona nkubone kuri njye ni ikintu gikenewe mu nzira yo kubabarira no kubabarirwa. Ngaya amagambo yiyandikiye muri iki gika adushishikariza gutera intambwe tugasanga abatugomeye, tukabakura mu ipfunwe, tugatuma bahinduka bashya, tukabashyira izo mbabazi za Nyagasani, bityo nabo bakamenya ko zibaho uko bazigiriwe, nabo bakazabona kuzigirira abandi. Iyo ntambwe rero irakomeye. Nababwiye ko mbere y'uko nsoma ibya Kizito Mihigo nta muntu wari warigeze anyigisha. nize genda rero vukiye mu muryango wa Kiliziya Gatolika ukomeye cyane. Papa na mama bari abarejiyo do Marie, abarejiyo ba Bikira Mariya. Twajyaga mu misa tudasiba, ndetse n'umwana wasibye misa papa akamukubita, kandi twajyaga mu misa ahantu kure cyane. Twagendaga ibirometero 12 kuri paruwasi y'ahantu bita Cyahinda. Ariko maze gutangira middle school, donc amashuri yisumbuyeho gake urenza ya primaire, na nyine nagiye kwiga muri Marie college ya Kibeho, ari witwa Mère d'Iverbe niko bayise, kubera ko nyine Bikira Mariya yahabonekeye nyina wa Jambo. Mbere uko ariko imbere yaho twahitaga nyine college do Kibeho, Sade Sapientia niko twahitaga. Aho hantu rero hari ababikira bene bikira, mu muryango wa bene bikira bari abantu rwose Imana ibaha umugisha. Ukwemera kose numva niyumvamo nuko navanye aho ngaho ikibeho muri paruwasi Kibeho. Abene bikira baho ukuntu batureraga, isomo rya gatigisimu bakaritindaho, bakaduha ibizame. Gutsindwa gatigisimu byari ikibazo gikomeye. Ariko nyine nagiraga amahirwe ko nayikundaga, nkajya numva iyo nkuru inshimishije cyane. Hari abandi bana twiganaga bazi twajya mu yobokamana ugasanga basinze badashaka kubyumva, cyane cyane ko benshi twanigara harimo n'abaporoso, uko Kiliziya Gatolika yakiraga amadini yose abana bajya kwigayo. Ariko njye numvaga ari nk'ibintu rwose nashinzemo imizi, nkabikunda cyane, nkakurikira. Batwigisha Bibiliya yose tuyihera rwose kuva mu gitabo cy'intangiriro la Genèse, ukazagenda ukazageza ku gitabo cya nyuma cy'ibyahishuwe. Tugenda dukoramo ibizame, dukoramo za meditation, ukumva rwose Bibiliya ni inkuru zishimishije kandi zitarambiranye. Ariko bavandimwe bakristo, ikintu nshaka kubabwira nuko ibi bintu by'imigenzo yo kubabarira bituruka mu kwemera nyine umuntu yaba aragiye ahabwa n'ibyo wiga mu Kiliziya Gatolika. Nkaba nshaka kubahamiriza yuko ubuhamya mbaho uyu munsi nuko ari abo bene bikira, ari abapadiri batwigishije aho nabaye hose, aho natuye hose. Nta muntu narigeze numva atsindagira, wenda barabimbwiye bincaho, ariko ntawe narigeze numva atsindagira mbwira yuko umuntu wakosherejwe ari we ugomba gutera intambwe yo gusanga uwamukoshereje. Nta hantu henshi nigeze mbyumva. Aho nabyumvise bigaca mu matwi yanjye, Imana imbabare niba hari uwabintoje simbyumve, ntajye ngo ndakireza ibyo yangishije. Ubwo naranyira umwana ndi umupfu nateze amatwi njya, ariko njyewe ibingibi Kizito yarabivuze n'abandi, wow, how come, shoka bite ko umuntu amaze kunyicira umuntu mbarige ntera intambwe musange? Come on. Numvaga ubukristo buhebuje nyine burenze ibindi byose, ari uko naceceka nkamwihorera, nkamusengera, nkajya mvuga ko mubabariye mu mutima wanjye, sinihorere, nkumva kwiza ari imbabazi zihagije. Ariko iyi ntambwe ya Kizito yaduteje iraruhije pe, iraruhije, ariko kandi irashoboka kuko yatweretse ko yayikoze kandi gashoboka. Kandi nta kabuza, nta no gushidikanya, yabidusobanuye atwereka ko Yezu Kristo yamanutse mu ijuru asanga Sawuli. Ntabwo yateye ko azahinduka cyangwa ahundiwe n'ikindi kintu. Yavuze ati kamusange mubwire yuko urantotereza iki Sawuli, urantotereza iki? Muvandimwe, turi kuganira kuri no mugoroba, nawe bibazo utese hari umuntu aho warayangiriye n'abakamemukira kanshegesha,
noneho akaba ari ntera intambwe bwa mbere nkamwegera nkamubwira nti ariko se kuko buriya dupfa iki ko wankoreye biriya koko wambabariye tukavuga rumwe wambabariye tukababarirana tugahana amahoro tukabana neza. Ababishobora ni bake cyane, ariko nk'uko twabivuze twiyemeje gukurikira Kizito Mihigo, tugomba kuzaca muri iyi nzira ari gucamo. Tugomba kwihatira uwo muti tugahumiriza tukawumira n'ubwurura, ariko uzatugeza ku musenderezo w'ibyishimo by'impuhwe n'imbabazi. Niryo somo rero numva twakuramo uyu munsi, kandi bikaba bigaragarira nyine no mu byakozwe n'intumwa. N'intumwa nakozo niko zagenje. Nababwiye ko batagatifu mu gifaransa bavuga ngo le saint c'est celui qui vit sa vie selon l'évangile. Umutagatifu ni umuntu ubaho ubuzima bwe akurikije ivanjili. Nta handi hantu Kizito yageze avoma imizi y'ubutagatifu atari muri Bibiliya, atari mu ivanjili, mu magambo Yesu Kristo yivugiye ubwe cyangwa mu ntumwa zadusigiye mu byakozwe n'intumwa n'ahandi n'ibindi byose Bibiliya itwigisha. Nta handi hantu rero yakuye uku kwemera guhanitse atari mu ijambo rya Yesu Kristo yagiye yivugira ubwe n'amagambo intumwa ze zakomeje kutubwiriza, kuko nazo zaganiraga nawe indirected zitagombye kujya kubyiga mu ishuri. Naho rero ubwo aho Kizito yatubwiraga Yesu Kristo, ubwo ndabisomera ko nzi ko ku rubuga nk'uko mwabivuze benshi ntabwo barera mu Kiliziya Gatolika, benshi ntabwo bagize ayo mahirwe. Mbabwire ko barize mu mashuri ya Kiliziya Gatolika ngo bagende biga za religion, ari amaklase ahambaye ugomba gutsinda utanayatsinda ukaba urebetse nabi cyane, batitewe no ku bindi uri kuvuga ngo uri kwiga za matematike, ibifaransa n'ibindi, wagomba gutsinda religion. Ubwo rero nyine hari abandi turi kumwe ku rubuga baba bumva nk'ibituvuze batese ibyo bya Sawuli biraturuka hehe. Nagira ngo mbabwire ko biri muri Bibiliya mu byakozwe n'intumwa ku mutwe wa 9 umurongo wa 1 ukageza ku wa 9. Haragira hati Sawuli yemera Nyagasani Yezu. Sawuli nta kindi yatekerezaga kitari ukujujubya no kwica abigishwa ba Nyagasani. Nuko asanga umuherezabitambo mukuru amusaba inzandiko zo kujya mu masengero y'i Damasi kugira ngo nagira aba ahasanga bayobotse iyo nzira, abagabo n'abagore, ababohe abazana i Yerusalemu. Nuko igihe yari mu nzira agiye kugera i Damasi, ako kanya urumuri ruturutse mu ijuru ruramugota, yitura hasi, maze yumva ijwi rimubwira riti, Sawuli, Sawuli, urantotereza iki? Sawuli arabaza ati, urinde Nyagasani? Iryo jwi rirasubiza riti, ndi Yezu uriho utoteza. Ariko haguruka winjire mu mujyi, bari bukubwire icyo ugomba gukora. Bagenzi be bari kumwe mu rugendo bari bahagaze bumiwe, nuko bumva ijwi ariko ntibabona umuntu. Sawuli arabaduka, nyamara nubwo yabumburaga amaso ntacyo yabonaga. Bagenzi be niko kumurandata bamugeza i Damasi. Nayo ni amagambo yanditse mu byakozwe n'intumwa mutwe wa 9. Ubwo naho nyigereje ni inkuru ndende, ushaka yakomeza akayisoma akayirangiza mu byakozwe n'intumwa. Nagira ngo nyine mpamye nshyireho kashe kuri ibi Mutagatifu Kizito Mihigo yatukwandikiye mu gitabo cye. Murabona nyine uko Yesu Kristo yatunguye Sawuli mu rugendo ajya kwica. Tekereza, umuntu yaraye umugambi, ubwo ntekereza mpita nimagina ko yari afite igifurumba cyuzemwo imigozi zirika abakristo, inkota zo kubica, ibintu nk'ibyo byabicanyi. Ariko bigendana nuko abona urumuri, yikubita hasi, mu rumuri hazamwe ijwi, Sawuli, Sawuli, urantotereza iki? Ngayo nguko. Niba rero Yezu yaragenjeje gutyo Sawuli akanga ko roho ye ikomeza irohama, ajya no kwikomeza atoteza Kiliziya, akamusanga, akamubabarira, akamugira mushya, Sawuli ni waje guhindukamo Paul intumwa. Yego Sawuli yakomeje ahinduka, aza kuba ndetse umuntu ukomeye cyane, intumwa ikomeye cyane. Paul yanditse inyandiko nyinshi cyane, yandikiye abakorenti, abanyaroma, inzandiko nyinshi cyane yandikiye Kiliziya hirya no hino ku isi, ahindura abandi
abagirira ubuntu nk'uko nawe yabugiriwe kandi ntabwo yongeye gusubira inyuma. Bityo rero bakristo bavandimwe, natwe dutera intambwe yo kwegera bagenzi bacu batugiriye nabi, tubababarire nk'uko Yesu Kristo yababariye Sawuli agahinduka Paul. Ikindi kandi twumve yuko imbabazi dutanze akenshi burya ni twebwe ziba zihaye amahoro bwa mbere no kurenza uwatugiriye nabi. Iyo ubabariye usanga wishimye cyane kurenza n'uwaba yakubabariye ibyo wakoze. Kubabarira umuntu umuhaye rwa rufunguzo nyine Kizito Mihigo yavuze, wa muryango uwukinguye wo kugira impuhwe n'imbabazi, ukumva ko wazigiriwe nawe ukazazigirira mugenzi wawe, bityo ukaba ufunguriwe umuryango mugari wo guhinduka mushya no kutazongera gusubira mu bintu bibi waba wakoreye mugenzi wawe. Twese rero dukomeze tugire umutima w'ubumwe n'ubwiyunge, twese dukomeze tugire umutima w'impuhwe n'imbabazi wo kubabarirana no kubabarirwa. Twese dukomeze twihingemo uwo mutima wo kwisuzuma, kumenya kwisuzuma, tukamenya ibyo twakosheje, bityo tukabona n'ububyicuza. Abakristo ba Kiliziya Gatolika n'abashishikarizaga kugira ngo twebwe ubwacu dukomere kuri iriya soko idakama y'impuhwe n'imbabazi Kristo yadushyiriyeho, ariyo sakramentu rya penitensiya. Turikunde twe kuri kerensa, niryo ritwuhagiraho ubwandu bwose. Ntushobora kwitagatifuza hano ku isi utari mu masakramentu, ntibishoboka. Nta butagatifu buri hanze y'amasakramentu. Kristo yadushyiriyeho abizi, ari uko ari 7 yose adufitiye akamaro, cyane cyane ayo duhabwa kenshi. Hari ayo duhabwa rimwe na rizima, nk'iryo gushyingirwa urihabwa rimwe, ry'ubusaserodoti urihabwa rimwe, rya gusigwa kw'abarwayi banza hari ushobora kurihabwa kenshi kuko hagiye bari gusiga bagiye ngo ugiye gupfa, bagusiga Krisima kiza ibyaha, ndabiza barihawe nka 2 nibapfe bakongera bakazuka bakabaho. Ari penitensiya dushobora kwihabwa inshuro nyinshi cyane, Eucharistia inshuro zitabarika, amasakaramentu dushobora guhabwa inshuro zitabarika. Tuyakomereho, ntimuyakerense, muyiteho, mumenye ko ari niko karusho. Bavandimwe mureke mbibabwire, ndabwira abakizi Gatolika cyane cyane, niko karusho, nibwo bukungu tutabonera igiciro turusha andi madini yose. Ndabisubiramo, amasakaramentu ya Kiliziya Gatolika ari 7. Hari n'andi madini afite ayo masakaramentu twenda gusa nabo. Amadini nk'Abangilikani ndumva bajya kumera nk'abakristo ba Kiliziya Gatolika, banakunda Bikira Mariya nk'uko tumukunda. Hari andi madini tuyakomera kimwe, ariko amenshi y'inzaduka ndababwira ngo nta masakaramentu bagira. Rero ntimukareka abana banyu bajya mu madini y'inzaduka, amadini adafite amasakaramentu. Amadini y'inzaduka bwose ngewe nabashishikariza mujye mubuza abana banyu kuyajyamo, bajye mu madini abigisha Kristo, bagume mu Kiliziya Gatolika niba ababyeyi baba ari Abagatolika, cyakora ashatse kujya muri ntabwo wamubuza kuko ni uburenganzira bw'umuntu, ariko nk'umubyeyi ukora ibishoboka, bitagushobokeye ukabitura Imana. Nuko twese tubigenza. Inzi abana benshi bavuka mu miryango ya Kiliziya Gatolika bavuze turabihazi turabirambiwe bakagenda, wenda bamwe akazongera akagaruka, abandi bakigumirayo. Nta kibazo, Kristo ni umwe, kandi tuzi ko nta dini wavuga ngo risumba yandi. Sibyo ko twebwe Kiliziya Gatolika tuzi ko niyo Kiliziya imwe itunganye Gatolika kandi ikomoka ku ntumwa, ariko ntago dukerensa n'amadini y'abandi. Na Mutagatifu Kizito Mihigo nawe yubahaga amadini y'abandi kandi agakunda no kuganira nabo, ndetse n'abatemera Imana nka niyo mugabo. Dukomeze tumusabire, muri noveni twamutangiriye, dukomeze tumusabire. Tugomba kuba tolerant, Kinyarwanda ngo navuga koroherana. Tugomba gushyira imbere ubworoherane mu madini nk'uko tubushyira mu moko no mu bindi tudasangiye, ariko ntabwo bushobora kumbuza gukomera ku cyo nemera, kugiharanira no kubona gitoza uwo mbyaye uko mbishoboye kose. Byakwanga nkamusengera nkamwihorera, ariko nagerageje ko nkanjye rwose numva ko idini ritarimwo amasakramentu ari 7
twasigiwe na Yezu Kristo kuri jye ryamvuna. Hari undi byakorohera ntabwo ibyo twabipfa, ariko nko kuri jye byamvuna kuko namenyereye ayo masakaramentu, mbona ko ari yadutagatifuza kurenza ibindi byose. Wenda ubwo Serodete we wihaye Imana azageza n'inyigisho twongereraho zijyana ku masakaramentu matagatifu. Byanadushimisha rimwe na rimwe hagiye haboneka nk'umuntu w'umupadiri uza kuduha ikiganiro kugira ngo tujye muri en profondeur, tujye deep mu kuganira, aduhugura ku byerekeye ibintu nk'ibyo by'imizi y'ukwemera Kiliziya Gatolika. Yego muri Kiliziya tujyamo twumva za misa, ariko mu misa ntabwo ariho padiri ajya gukora ibiganiro bisobanura utuntu nk'utwo twagiye twiga kera muri za katikisimu turi abana, bamwe tukabyibagirwa, abandi tutagize amahirwe yo kubyiga cyane. Yego tugakomeza twungurana ukwemera, kandi mu rukundo no mu busabane bw'abana b'Imana, nta mpaka za ngo turwane cyangwa se zo kunegura abandi cyangwa kubashyira hasi, ariko ntibitubuze kumva ko ukwemera gushinze imizi muri Kiliziya tujyamo ya Kiliziya Gatolika tugomba gukomeraho kugira ngo dutagatifuze, bityo nibitugirira akamaro bikagirire n'abo tubyaye n'abadukomokaho n'abo duturanye batureba. Nzi neza ko abantu benshi bagiye bahinduka bakava mu yandi madini bakaza nko mu idini rya Kiliziya Gatolika kubera Kizito Mihigo. Hari na benshi bazahinduka kubera we, kuko we yahoberaga bose, ntawajoye, ntawaneguye, ntawasize inyuma, ntawasuzuguye, bityo bose bakarema imigenzereze ye, bakaba umungubu ari bo bantu bamuri inyuma no kurenza abakristo ba Kiliziya Gatolika yarimo yakunze yakoreye. Ibyo rero ni ikimenyetso gikomeye cy'ubutagatifu, kuko umuntu wese arangwa n'imbuto yera. Niba ibyo ukora abantu babigaye aho uri bakahahunga, ibikorwa byawe biba byumvikana. Niba wemera ikintu ukagikomeraho ukagikorera, noneho abantu bakubona ibyo ukora bakabishima, bakabona biri mu Imana bakagusanga, izo mbuto uba weze ni iza Roho Mutagatifu. Nubwo butagatifu nyine tumukesha, niyo mpamvu usanga bose bamusanga, abana, abato, abakuze, amahanga yose, amoko yose, amadini yose, bakavuga ati ibyo Kizito Mihigo yemera nanjye ndabyemera ko byamugize mwiza mushya, nifuza nanjye kuba we. Imibereho ye igahindura n'imibereho y'abandi nkatwe. Ngubwo rero ubutagatifu tumukesha, tukaba rero dukomeza kumwiyambaza ngo aduteze natwe iyi ntambwe itoroshye mu bumwe n'ubwiyunge. Mutagatifu Kizito Mihigo komeza dusabire, Mutagatifu Kizito Mihigo komeza dusabire, Mutagatifu Kizito Mihigo komeza dusabire. Bikira Mariya nyina wa Jambo twumva twiteho, Bikira Mariya nyina wa Jambo komeza dusabire, Bikira Mariya nyina wa Jambo komeza dusabire ku Mana, natwe dutagatifuzwe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mugire rero umugoroba mwiza bavandimwe, mugire ijoro rihire, murota Imana aho bwije aho bwakeye, mugire umunsi w'imigisha n'ibyishimo. Yari Mama Christina ubakunda cyane.